twizeye ni wowe twiringiye Yesu. Hallelujah. Manura ubwiza bwawe hano hantu abakiri mu nzira bari kuza ubahe kuhagera amahoro kandi uduha umunezero muri uyu mugoroba tukubone tukumve utwiyereke ubundi busha icyubahiro ni cyawe none n'iteka ryose amen. Uwashikamije umutima ntazarwa nawe isi yavaho ijuru rikavaho azamuremera isi y'amasezerano nawe isi yavaho ijuru rikavaho azamuremera isi y'amasezera hahiriwe hahiri umuntu uwiteka kinejeje cyane no kubana n'abantu bato kundi urubyiruko kabisa buri igihugu gikunda gikeneye urubyiruko muvema zose ziba kuri yisi iyo ufite urubyiruko ufite imbaraga arushaka konona no gukora amahano mu gihugu iyo byinjije mu rubyiruko iyi nzu bayisenye mu minota 5 siko bimeze nanone avuze ngo bigishe kubaka muyindi minsi mike mwaba muyihagaritse bafashe intwaro ku Rwanda kabeza bayikuramwe mu masaha 3 kuko ari abasore rero kimwe mu mpandije habantu imana ije habantu ntibayimenye harimo ni gihe cyiza cyo kuyikorera ariko malheureusement tukaza kuganga uko dushashe hariho umugana abafaransa baza bacha bakavuga ngo iyaba ngo ubusaza ngo bwamenyaga sorry iyaba ubusaza bwashoboraga ngo nubusore iyaba bwamenyaga si la jeunesse savait et si la vieillesse pouvait iyaba ubusore bwamenyaga iyo kiri umusore ufite imbaraga ariko utazi ibyo uri gukora utazi nibyo wokora noneho igihugu izo ubumenyi sagesse yo kumenya ibyo ukorwa nabyo bigahurirana nuko imbaraga zirimo zishira bakavuga ngo iyaba byashobokaga ngo ubumenyi umuntu agira kuze abuhabwa gifite imbaraga ubu mufite amahirwe yo gukora byinshi
Sintinda cyane ariko ndavuga amagambo meza kandi akwiye mwebwe natwe. Sinzi umuntu uzi gusoma neza ikinyarwanda amfashe gusoma mu butumwa bwiza bwa Matayo. Ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 21 n'umurongo wa mbere tugeze ku wa gatatu. Mbere tuzamure Bibiliya bazifite. Ikinza nkunda kugikoresha. Abafite Bibiliya. Mubonaga icyo tuzadupfa. Hari umunsi tuzanga ko muza gusirimba hamwasize Bibiliya. Hanyuma reka dusabe uwahabonye Matayo ibice 21 umurongo wa mbere ageze ku wa gatatu. Ubundi yitegura asome muri Mariko uwa kabiri aje gusoma Mariko ibice 12:34. Ngahe banza Matayo muvandi. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu bajya i Betifage. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu bajya i Betifage. Ku musozi wa Elayona. Maze Yesu atuma abigishwa babiri arababwira ati mujye mu kirorero kiri imbere uwo mwanya muri bubone indogobe izirikanye niyayo muziziture muzinzanire. Ariko nihagira umuntu ubabaza ijambo mumubwire muti data buja niwe uzishaka maze arahera ko azibahe. Amen. Amen. Wabonye harya handi nawe nimba haru habonye. Nakane. Yego. Aramubwira ati stop. Turi kure y'ubwami bw'Imana subira mu nako gusa. Yes. Turi kure y'ubwami bw'Imana this. Ndagaragaza kubaha inyigisho nshaka nayise ngo ni ijambo rivuga ngo zitura indogobe zibohewe i Betifage. Zitura kuzitura murabyumva ikintu cyari kiziritse. Zitura indogobe ziziritse i Betifage. Betifage ni mu buzima bwa Yesu bamwitaga umwigisha ngo mwiza. Si n'umwigisha gusa, wongereho ngo mwiza. Mu mashuri ntimwagiraga abarimu bamwe mubona ntakigenda. Ntimubibuka rimwe na rimwe mukavuga ngo tumwange. Twe twajaga tubikora. Abarimu bose siko bari beza. Abaririmbyi bose kurya si beza. Abigisha bose kurya si beza. Abahanuzi bose kurya si beza. Abakubwira ko bagiye gusenga burya si beza bose. Siko bimeze. Abapastori bose burya si beza. Ntaragaruka ha ngo ninjire mu isomo nyirizina. Nariko ndeba abasore uko basimbuka banezerewe bahimbaza Imana baramya Imana. Umwanditsi umwe yaravuze ngo kuramya kugira origine, kugira inkomoko, kugira aho kuvuka, kugira aho kuba. Yaravuze ngo kuramya kuvuka mu gitabo cy'Itangiriro. Niho Genesis, niho kuvuka kuramya Imana. Usomye Itangiriro, niho hari beginning. Niho bihera kuramya Imana. Ngo kwamara kuvuka mu Itangiriro, ngo kugatetera muri Zaburi disi. Zaburi kagushira ku kibero, kurya kwa kana kaza gatetera kuri nyina na nyirakuru. Kuramya ngo gutetera muri Zaburi. Aravuga ngo kubyirukira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, kuba kugiye muri adolescence. Niyo mpamvu abuzi uyu mwuka wera baje babikora nyine ukabona harimo n'imbaraga za adolescence. Aravuga ngo kuza gutura mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana niho iwawa niho kuzaba ubutarangira. Imana ishimwe. Rero baje bagira ngo ni ibintu ngo n'abasore baba bahaze, nsaba abasore baba bahaze bikorwa n'abuzi umwuka w'Imana. Bahaze bashonje iyo umwuka hari birakoreka. Imana ishimwe cyane. Bibiliya ikavuga mu ijuru administration yaho uko ikoze. Imana data igoswe n'intebe. Igoswe n'ibinyabuzima bine. Ibyo binyabuzima bine nta yindi affaire bigira, nta yindi business. Nibyo biza biyobora kuramya Imana. Hakaba bakuru 24 nibo baje babekinga. Ntimubizi se abaririmbyi? 24
baba bari ruhande babekinga inyuma hakaba nyaruhugu isi yose n'abamarayika batabarika bakaramya imana rero hasaba umuntu ngo nintaramya nutaramya wicare ubundi sijwi ryawo ryariko ryumvikana mu ijuru muri ayo yose ahubwo amahirwe nukuramya muri iyo groupe nawe bakavuga ngo wagize icyo ukora imana ishimwe cyane yesu avuga amagambo tugiye kuvuga uyu mwanya ngo avi yerusalemu ndavuga imigi itatu basomye i yerusalemu ni betifage nje ndashyiraho na yeriko iyo bibiliya ivuga yeriko sinzi nimba mutogabanyijwe ko numva ari hejuru cyane iyo bibiliya ivuga yeriko ibivuga mu isi y'ibigirwamana mu isi y'abapagani mu isi y'intambara iyo isi y'intambara yeriko ngira ngo murahazi Yoshua niwe wahasenye n'ingabo ze bahazungurutse ndetse Imana irababwira ngo uko muhasenye ntihagasanwe nihagira uzibesha ngo hasane umunsi azashyiramo fondasiyo rya mbere ngo azopfushe imfura naje gusoza pfusha umuherezi niko byagenze yeriko ni mu ntambara yeriko ni mu bibazo yeriko ni mwiza yeriko ni mu bupagani yeriko ni mu byaha byose niba muje musoma no muri Luka haraho biza bivuga ngo umuntu yavuye i Yerusalemu ngo amanuka ajiye ngo ahura n'aba buriya iyo umanutse iyo ubaye demoted mu kazi iyo ubagize shite byanga bikunda ukura n'agasuzuguro uhura n'ibibazo habe n'abazamu bazasuzugura ngo uzidise urya wari directeri ngo ko bamuhinduye secretary ntako manuka ngo uguma n'icubahiro wari ufite hejuru umushahara uragabanuka avantages zikagabanuka umuntu wavuye i Yerusalemu ngo amanuke i Yeriko deje iyo bavuze kumanuka si ngombwa ngo bakubwire ngo i Yeriko niho hepfo ntawuze umanukira haruguru bose mwe ntimubyumva imanutse habe no mu buryo bw'ubumanutse abadayimoni n'ibindi byose byagutinya ngo birya kigiraga ngo uziko yabaye demoted uziko bamumanuye umuntu guhura n'intambara uyu muntu wahuye n'abambuzi ikibazo si abambuzi ikibazo ni kuba yari yamanutse tayari bagombaga kumusuzugura bakamwambura niyo mpamvu biri zivuga ngo tanga hasi iyo ariko dusipoze ngo ni ruriya ruhande hariya ni muri Yeriko suko jane muri Yerusalemu dufate kiriya gihanda turi kumvikana ariko uyu muhanda uvi Yeriko ukurikira ujana abantu hariya uwutayeho gato ngaha mpagaze urabona sinkiri mu muhanda na Yerusalemu ariko sindi no mu muhanda nanone hagati ni peretse iruhande aha niho betifage iba betifage iri ku birometero 27 n'umuhanda principal ukura abantu Yerusalemu Yeriko baja Yerusalemu cyangwa uba kuri Yerusalemu baje Yeriko mu gihe basubiye inyuma nabwo turabivuga hano hantu rero i Betifage hakaba na hantu sikure n'umuhanda ariko si muri Yerusalemu none kandi si muri Yeriko mwabibonye turebze ugenekereje amamezi irahari nubwo atari mu nzira ahubwo yegereye abi Yerusalemu paraporo y'abi Yeriko ariko nanone ntabarwa mu bari Yerusalemu aha ni cyageho umuntu azavuga ngo yarakijijwe bahamagara mu banyakabare bati yabaye umurokore shahu yaragiye yaradusize uriya yarakijijwe yaragiye ndi tukibana mu kabare babaze bari kuramya imana hariya bati nta turimo ko tutamubona ndi yahurutse umuntu yafatiwe i Betifage arahafungirwa ngaha handi indogobe nishi yesu ashaka ziri iziri hariya zo twese turazizi ariko izi ziba nizo yesu yatumye ngo nimugende murebe izifungiwe i Betifage ni abantu bavuze mu bapagani babura mu bakristo ariko stile babohewe ahantu kubera ko Betifage ipakanye na Yerusalemu bazi imvugo zo muri Yerusalemu i Betifage bavuga ku ndimi i Betifage bagira impano abantu bagaze kamembe ni bukavu haregeranye cyane siko bimeze hari n'abanyakamembe bavuga amashi siko bimeze ari
ariko still ntabwo bari mu Kongo n'abanyarwanda hano rero hakorerwa ibintu byinshi bisa n'ibyahari niyo mpamvu bije bigora kugira ngo ubwire umuntu ngo uri Betfage akakubwira ati nzavuga kundimi ngira impano hano bagira impano ico batagira hano tibagira imbuto nuja gusoroma imbuto zasanga bidashoboka ariko bagira impano utanze haleluya bagwa amen uvuze cyanditswe akubwira ikicunganira bazi ibintu ariko babimenyera I Betfage barafunzwe imana itubabarire aha hari abantu benshi muri iki gihe mu matorero batari mu bapagani bataruye nanone ngo baje hariya ariko bafunga iwa wamubaza akakubwira kundimi bimwe bisa n'iterabwoba rimwe na rimwe ati kuragira ngo sinakirijwe ati bre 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 uti tuza uri mu kiziriko Yesu aravuga ngo nimugende muzane abantu bafungiwe I Betfage mureke ndagenda mbereka bimwe mu bimenyetso bizakubwira abantu b'I Betfage n'abantu bakunda gukorerwa ariko ntibaje bakora bigira ba boss nigeze nja kuvuga ubutumwa ahantu ndashatse kuvuga mbona umuhungu w'umusore nkuye arahagurutse mu rusengero umuhungu kabisa w'I Betfage nubwo atarabizi cyo arahaguruka abwira pasteur ngo arashime Imana nari umushitsi rwose aravuga ngo agiye gushimira Imana ngo muzi ko umwaka ushize na diplome ya gatandatu abantu bakomye amashi kandi bari babizi koko ati ko mbere y'uko nja gukora examen nabwiye abantu b'Imana ngo bansengere abantu b'Imana nabwiye groupe runaka baransengera fata diplome ndiye navuze ati turasengana baze bakodesha abantu babandi bansengere ati turange ejo bundi hari akazi muri compassion ubwo yari ko shima yabonye akazi dukora turi batanu ndasubira mbwira abantu b'Imana baransengera akazi narakabonye none ico ngiye gukora ubu ndasaba naka avuga izina ndashatse gusubiramo ahaguruke anterere haleluya zitanu uko sikiragi haleluya tisaba specialité undi muntu ngo ayimuterere nayo bagusengeye mu bizamini bagusengera mu kazi ugeze no muri haleluya ngo nibaye guterere ariko basha mwaretse ubwo bukode ko mwatese amuterere haleluya hagateho naka nawe azazi kuri kuri keyboard byo naravuze ndi wenda ntazi gucuranga nyuma ahamagara gakobwa ntavuze kangana gurwara ngo nikaze gasirimbe afite imirundo ingana gutya warahagaze uri mubikisha urakodesha abasenga ukodesha abaririmba ukodesha abatanga haleluya niki Imana yagukoreye kuko udashobora kubikora gose ndababwira ko umushumba njya mubikora njewe ndi contre ça birya musigaye mworoza haleluya nkaborozi hene niyo uzuvuga ufite neze bireka ngo uyimwe ubundi ubwira undi ngo agutangire haleluya utarikiragi uzu umwuka arimo ari ufite nje mbibaza ahomba rwose kabaza ntese ngo ye ngo nanezerewe cyane wo wo urya inyama ukabwira undi ngo naturi imibi yaryo mutazisangiye habarigani uri kuri zero wasengeye umwana wari warabuze umwana par example wasenge yumufiance wari waramubuze wenda n'urugero nta wundi ku ijoro nkawe none uri kurabwira umuntu w'imyaka 15 yari ifitiye umugore atazi ko bakwiye kubona ngo haleluya nabonye fiance wayitangiye wowe wamubonye uko tuvuze nabi basha abantu b'I Betfage nabo bigira ba bose bakaguma ugasanga yifashe gutya Yesu nakunda neza mwereke mu bushobozi ufite nimba rugo kubizintu byine na yawe maguru wikodesha yamandu utari kimuga abantu dufite bavuye mu byaha ni beshi akakubwira ngo maze imyaka 5 narakirijwe narabatijwe mba muri commission sengera ha ndetse ngira n'izimpano nishimwe sengera ha ndetse ngira n'izimpano nishimwe keretse Yesu avuze ngo ni mu muzi turi ukunjira mu bantu b'I Yerusalemu abantu benshi Yesu ngo aganiriye n'umwanditsi niko tubisomye ngo yumva umwanditsi azibi Yesu ati ugasambane ntundundu arabimubwiye Yesu ati none ibyo urabyumva wiki ngo ibyo nazubashe kuva mu buto bwanje metre mwarimu zubashe ariko Yesu ngo amureba ko bafite uko bari bateye nabo ngo aramubwira ngo kuba ngo ariko nturi kure n'ubwami bw'Imana by the way
ntabwo yamubwiye ngo uri mu bwami bw'Imana. Abantu bariko barapfira hafi y'ubwami bw'Imana. Nturi kure yabo ntibisobanura ngo burimo. Mutu mmoja jina lake Bartimayo. Aliketi wapi? Kando? Eske ni mbali na njia? Kando ya njia. Bartimayo yarahumye aragumariye kure hafi na gakisi. Chakimuga Yohana na Petero bahagurukije. Ngo cyari ku rusengero rwitwa Kabaga ku birometro byinshi. Mwirembo dufite abantu bashiri ha mwirembo. Ubu dufite abantu bahe bapfira hafi. Umuntu Yesu yakijije mu myaka 38 yarayimaze hafi yiki. Yari kure nayo mazi. Aho abandi bakirira. Dufite abantu bigoye baraza bagera hafi y'agakiza baraparika. Bisabza kantu gatonga umusunike gusuhirikireyo. Nubwo babahanurira ntibibatera ubwoba. Kuko hariya bari mu kiziriko barazikaza bashaka. Imana ihabwe icyubahiro. Yo, haleluya. Hari umugabo wigeze kwandika aravuga ngo Yesu ngo yari umukene. Ngo yari umukene atabamukurikira mu mukurikira ariko mbabwiza ukuri. Ati kandi ubukene bwe ndashingira kuri Bibiliya. Haravuga ngo ijambo rya mbere ngo Yesu yagiye kugenda ngo atire icyana cy'indogobe cy'abandi. Kandi umuntu yatiriye ubundi ni ikimenyetso cy'ubukene. Siko bimeze. Iyo udafite ubukene uba ufite icyawe. Uko siko kuri. Ati ijambo rigira kabiri rigaragaza ubukene bwe. Ndetse bwo si n'ubukene gusa yari nk'igitambame. Ngo mu myaka 33 yaratagagira n'umufiyanse. Niba taramenyaga nuko bashaka abageni simbizi aturumva yari irresponsible. Trois. Ngo iyo myaka yose yayimaze atagira inzu. Undi muntu umwe ngo aje kumusubiza aramubwira ngo wibeshye cyane. Yesu umuvugo zose ntiyigeze atiri cyane cy'indogobe. Yakoresheje abazi igifaransa imperatif. Yakoresheje itegeko. Yaravuze ngo mukinzanire. Ntiyavuze ngo musabe. Yavuze ngo mwingingi ndetse aravuga ngo ntihagire uwibeshe ngo mumusobanurire ngo Bwana anahaja nayo mumubwire ngo ninjuga ishaka. Yesu yahamagara ibyo yakoreshaga by'abantu uwo bimara. Yesu ni kuva mwivuka rya Yesu yatiriye inda ya Bikira Mariya. Ibyo yakoreshaga by'abantu uwo bimara. Yesu ni kuva mwivuka rya Yesu yatiriye inda ya Bikira Mariya. Ntimuzi ko atari nyina se. So umukobwa utarahuye n'umugabo twe twese kutungana twabaye mu nda za bamama. Yesu Maria ntiyari nyina yatiriye inda y'abandi ngo aje kuvuka aja mu muvuri w'abandi. Siko bije hari nkase yagiraga ise ngo yajaga baza urumva yari umworozi aba yaravukiye mu mbaho n'imisumari yaje iwabo havukira mu kiraro cy'abandi ise ntiyagiraga inka nika atakoresheje cy'abandi ngo amare kuvuka ngo bamuhe ahungira mu Misiri mu gihugu cy'abandi naco nticyari cyabo. Siko bimeze ngo agaruke ngo aje gukora igitangaza cy'ambere ati nimuntirira ibibindi hari ibyo yagiraga kugeza bagiye kumubahamba ngo amaneze kunanirwa yumva ageze kure ngo atire imbaraga za Simoni ati ntabara mwana wa mama. Simoni aramwaka yigeze mwishura hari faranga yamuhaye ibyose si by'abandi yakoreshaga ngo amare gucikana batuye utagira iwabo ngo batire imva yaba. Siko bize bivuga la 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 la. Yesu aravuga atuma abigishwa ngo nimugende muje mu kiroro cyitwa Betfage. Hari indogo bizirikanye n'iyayo. Rubo yaravuze ngo nicyana cy'indogobe ntiyagira. Aha byavugaga inusu y'Abisirayeli hamwe n'abanyamahanga. Yesu yaje adushaka. Icyamuzanye ni ugushaka abanyabyaha. My friend, ibyo turi mu gukora byose, misiyo ya Yesu ni ukutubaza abanyabyaha. Yesu ntiyitaye ku shati yanjye yacafuye mzina. Hajali. Hari n'ahandi babyina zigacafura. Yes, eba end resulta final. Ndi umunyamasengesho ukomeye. Okay. Zavuye amasengesho yawe. Nico. Areba resulta. Ndi umuririmbyi w'igitangaza Imana ishimwe. Nyereka resulta yawe. Siko bimeze umwana aza kubwira ngo ndiga neza, ndiga sava. Ugihembwa cyarangira utimpabilite yawe. Sizi bijustifya. Iyo yize nyine ukabona yifashe neza iyo atize ugasanga aho imituku ukagira ngo babageho intama zose ari imituku. Icyo Yesu adushakaho nkunze kubigarukaho
muze mutekereza ngo Petero umunsi umwe gusa yuzuye imbaraga z'umwuka wera. Narimo mbivuga ejo bundi kuri Pentecoste. Imbaraga z'umwuka wera umunsi umwe gusa. Ngo ibihumbi bitatu birakizwa. Ibyo nibyo umunsi umwe. Tituza bi Yerusalemu, tituza bi Galilaya. Umunsi tuzahagarara. Petero ahagarare ku murongo. Avuge ngo data we, dore abantu nazanye muri ya myaka 20, dore umurongo. Petero nawe ahaguruke. Yohana nawe azana abandi. Yakobo azana abandi. Kandi muri aba ibihumbi bitatu, aba ngaba iki gice cya mbere barabasinzi, aba barabasambanyi, iriya groupe bararogaga, iriya yindi barabeshaga, sabo bakijijwe. Suko bimeze. Hanyuma seruke ku bantu b'iki gihe. Uti wowe ni iki? Uti naje ishati yaracafuye ndi mu mzina. Keneye ubucafu. Resulta zawe ni ubucafu. Yesu aradushaka kugira ngo ari twakoresha heshi y'isamahoro bana b'Imana. Tambwira abantu ngo ubukristo ntabwo bugirwa, ntabwo bugirwa. Yes, kuko ngira imodoka mfite inzu, ubukristo ntibugirwa. Ubukristo ce n'est pas avoir, it's not to have but it's to be. Ni tobarabwa ntibugirwa. Icyo ufite bokikwambura, ariko icyo uri cyo ni natire yawe, ukaba umukristo. Umuririmbyi bugushimisha yarabivuze, yaravuze nje ndi umukristo. Tiyavuze ngo nje mfite umukristo, yaravuze ngo ndi umukristo. Iyo ufite umukristo buja bunyerera bakabukwaka, ibibazo byaza bugacika, kuko ibyo umuntu afite bishobora kumuvaho, ariko ibyo uri byo umukristo c'est la nature. Nje ndi umukristo. Hari kandi iyo umaze gusobanukirwa iyo identite, habe no mu gusenga Yesu burya yigishije abigishwa. Mvuga se ngo Yesu yarazi ubwenge, nabavuze nabi, yari Yesu nyine aja kubigisha isengesho. Iravuga ngo nimusenga muzamvuga ngo data wa twese, ako konyine rwose ako kabinyigisho nkamara iminsi itatu nkagarukaho. Yashakaga kugaragaza ko no mu gusenga iyi relation parentale iri sano rya kibyeyi rifite uruhare kuruta elokansi, kuruta kumenya kuvuga. Buryo umwana usaba se niyo yoba dedemanga aja bohoka kurusha into ncyoza isaba se wabo. Ndabeshe se habe na uwo butazi kuvuga utari ncyoza, ariko ukamenya ngo uyu ni daddy, uyu ni papa. Habe niyo wabo warakoze amakosa, iyo usaba umuntu mufitanye isano rya papa na n'umwana, utandukana n'umuhanga uzi kuvuga ariko wa isaba se wabo. Imana si data wacu, ni data. Izina ryawe ryubahwe. Nje mbigaruka abana n'ababyeyi ni mu bisobanukirwa. Zoba ari ubupfu uzareba ababyeyi nanje ngira abana. Hari ubwo umwana azagira ikosa kuva se cyangwa nyina ngo ariko ngo urataha hehe, ngo noneho nushuka mu rugo ndakwica. Ababyeyi uko bavuga, ukaba uzoca mu gitondo uje mu kiriyo ngo aka kana kare gapfuye. Ayi, uzurunguruka ukabona ko aragasoma. Nguko iyo tumaze kumenya tukavuka mu rugo rw'Imana, tukagirana relation n'Imana, habe niyo satana tureze intege nkeya azavuga ngo akagapeti kanje igihe yo gukubisa akagusoma kuko uri umwana. Mwari muzi ko ubukristo butananiye abantu, ahubwo principe z'ubukristo ziyobeye abantu. Icyo gituma umwanditsi yavuze ngo ubwoko bwanje burimbutse buzira kutamenya. Hari abicwa no kutamenya. Yesu aramubwira ngo turi kure n'ubwami bw'Imana, ariko ndashaka ko winjira mu bwami bw'Imana. Bwana asifiwe sana. Umuntu umwe yaratubwiye ngo umuntu usoma nabi ngo araruta udasoma, ngo kuko usoma nabi azaruha asome neza, ngo ariko udasoma azofata amenye gusoma. Burya mu nzu y'Imana hari ubwo tuza tubona bimwe tukanabacyaha abapastori ngo abasore ngo hari ibyo muhaye mukora nabi. Umusore uhawe ibikora nabi araruta udahaye ukora, kuko ibyiza biva muri nabi, twese twatangiye nabi. Ariko urya wigumitse akabiriya kihakato, nicyo kibazo. Imana ishimwe cyane. Bibiliya iravuga ngo hari indogobe ziziritse kandi zikonfuzinga abantu, mukagira ngo ziri Yerusalemu
ariko wazi analize ugasanga zirebetfaki umugabo witwaga Marielle pastor aramuzi yaje karirimba Bukavu akaririmba ngo wewe nduguriye hapa ndani yako hayumo Yesu ese tufite Yesu niba mufite kuna punda anayefungwa muleteni kwa Bwana. Hariho indogobe beneda, hariho indogobe tungana, hariho indogobe dufitanye amasano, hariho indogobe twishikiraho, nimuze tuzizane. Yego birasaba ikiguzi ndabizi. Ariko nta kintu gikomeye n'ubundi kije kiboneka nta kiguzi. Nta kibaho. Niba ushaka ikitafite ikiguzi gikomeye, uzahabwa pirate. Ariko niba ushaka ikintu original, uzajana ikiguzi. Imana ishimwe cyane. Tufite abantu bakeneye kuza kuri Yesu. Mureke mbereke imwe mu nzira izikwereka umukristo ko amaze gukura. Kandi iyo tumwe. Hari n'indirimbo njya numva ubu muri Pentecoste narabivuze cyane. Abantu indirimbo zaraje mana turasaba imbaraga zawe, imbaraga zawe, imbaraga zawe. Imbaraga z'Imana ziriho ku bwinshi, tizifuhira, tizikomeyeho, tizimana. Ariko hari ubwo izireba uzikamo. Kamure bikamubura igashaka kuha imbaraga zayo yiteguye gutanga ikamubura uti kamubura gute njambaza abandi wacu ndese iyo dusaba imbaraga Imana zikubaza ngo izo mbaraga ko watangiye karusaba imbaraga mbwira plan yazo uyifitiye projet uti ntayo ntayo buriya banke abantu bakuze barabizi n'abakoramo nubwo ari abacuruzi baducururizaho iyo banki impaye credit ntabwo ari abagira neza nta nubwo ari imbabazi bayangiriye siko bimeze ni ubucuruzi barampa miliyoni 10 nzabishura 13 n'urugero singuko ariko style nubwo ari abacuruzi baza bakubwira ngo zana proje yawe tuyirebe zana proje yawe ukavuga uti ndasaba credit yo kubaka inzu bakareba kwifitinze ihura na gahunda ya leta leta irashaka ko abanyarwanda bava muri nyakatsi bakayiguha uti niyo kwigisha abana n'urugero ntanze abanyarwanda turashaka ko twese twiga leta yayiguha niyo gucuruza nkava mu bukene suko abakuru suko twese dusaba credit iyo projet yawe bakayiguha ariko babwiye gusa ngo ndashaka ngo miliyoni 50 batizike ngo he ngo zipfe kuba muri konti yanje ngo nzembwira abandi ko nzifite ntibaziguha Imana rero nukuzireba izivuga ngo ukeneye imbaraga for what purpose ukeneye imbaraga ngo uzikoreshe iki ukeneye imbaraga ngo nkure mwiki mureke mbabwize ukuri iby'Imana iduhera imbaraga byose ibishaka ngo 99% iba ari ibifitemo inyungu irebe kubifitemo inyungu kuko inyungu yawe wewe habe niyo credit twavuze leta iracunga umutekano w'abanyarwanda ubugiye muri banki tudashaka inguzanyo batese niki uti mfite gahunda yo kugura magrenade nkazana tera muri gare bogo hayo mafaranga ahubwo bo gufunga kuberiki wagiye and the whole y'icyerekezo cya leta hari gihe dusaba imbaraga z'Imana tukazerekeza mu cyerekezo kitari cy'Imana uwamba imbaraga nkiza ba Elisa ngo abapagani bose mbari batemba mare iyo siyo gahunda y'Imana nta mbaraga izaguha igendera kubyo utekereza ikambereke iyo tugira ngo twumve neza uko Imana iteye tuyigane uzabanze wige gutandukanya umunyabyaha n'icyaha umunyabyaha n'icyaha ubitrete separema ubitandukanye nimba uyu muntu ari umusinzi tandukanya ubusinzi n'uyu mugabo sinzi izina rye mvuge ngo ni Jean Pierre n'urugero tandukanya Jean Pierre umutandukanye n'ubusinzi ubitrete separema nguko uko Imana ije ikora ariko twe tuza tubafata tukabacucumira hamwe tumenye umuntu tumenye icyaha none se ntimwe kwigira no kubaganga uzuza ufite malaria bakayitora suko abaganga babakunda malaria hari amasano bagirana bakagufatana na malaria yawe nayo bakayubaha nawe bakakubaha bakaguha shambo suko tibaguhutaza ngo urimo malaria bagashaka umuti wo kuroga malaria bakayikira muri wewe suko bamara kuyikamura barayiroze yarapfuye yarakuvuyemo bagasubiza umuntu nyina nase bati ngo uyu mwana yarakise iyo rero dusobanukiwe gutandukanya icyaha n'umunyabyaha dukamura icyaha mu muntu
twamara tukamuzanira imana tukavuga ngo dore wa musinzi twamukuyemo ubusinzi ni umukozi wawe wujuje ibisabwa naho twe tubicucumira hamwe ngo none nyine ngo baravuze ngo ni umusinzi ngo ni umusambanyi ubusambanyi n'umusambanyi ukabicucumira hamwe byose ugata muri pubeli oya ni mumere nk'abaganga afata diyabete n'uyifite ariko akabasepara akaroga diyabete arimo arogora umuntu yamara kumuvanamo diyabete akagarura umuntu muzima utagira diyabete nuko gukizwa Yesu bamuzaniye umugore bafashe sambana ntiyigeze ahakana ntiyigeze avuga ngo nimumpe ibimenyetso byari bisobanutse ngo biteguye kumutera amabuye Yesu aramubayura abazi icyo kinyarwanda baje gabayayura umuntu watokoye nk'agatotsi mu jisho amubayura mu iyongeso aramubwira ngo ndagukijije ngo ariko ntugasubire wa mugore arazamuka ngo aja mu mudugudu uyibaza umugore umanutse ari kabutindi mu minota itanu iyo uhuye na Yesu ntibisaba sevendendi tawuzura na Yesu ngo basave seve nakoze n'ibi umugore umanutse ari kabutindi mu minota itatu kuko uhuye na Yesu ngo uhamagara umudugudu ngo nimuze mwumve ubutumwa bwiza nguko ko Yesu aje akora nguko ko Yesu aje akora ariko hari igihuza wumva abantu ngo mana ngo turimo abanyabyaha nguzu badukize nguzu kandi kuba dukize ivuga so kubakiza ngo bakire niko kuvuga nguzu batsembe ubamareho Yesu aho yoza gutsemba abanyabyaha ndi wowe nimero ya mbere cyangwa ya kabiri ari wowe yihamagaye mwagiye mwitonda kuna punda ambaye anafunga uza mubyina mugira ibyo ariko muvuge ngo nubwo turi murayi hari bagenzi bacu hari abana bishwe n'urumogi hari abana niye leta hari abana niye polisi imiryango yo ntikivuga ababyeyi nk'abaho no kuvuga ngo wovye ibyabo byarashize ibyo murabitse ariko wenda mwe mungana mwe mwobegera Yesu ni mwabatuma Yesu ni mwashaka nanje mfite abantu mfite ibindi bibiri iravuze ngo dukura abantu bari kwirembo bahe bapfira hafi yagakiza yeme usarire nabona n'uwapfiriye kure yakwa triste ariko abantu ko barapfira hafi yagakiza bagapfira hafi yazaruka bagapfira hafi buri imbaraga z'umwuka twahawe tituzi kuzibyaza n'umusaruro mbarahire ese imana tuzatunayisaba ngo twongere imbaraga nkeya dufite kura zikoresha iki ntacuri kuzikoresha ubundi umuntu yongera igishoro wabivuga uti nimbo n'igishoro inyungu nayirongereka ariko nimba ufite igishoro cyo hagati nacuka kirekeraho ntabwo imana ihimbawe nta nico biyibwiye ngo wavuze ku ndimi ibyo gukangata nta nico biyibwiye ngo uza hari uwambwiye ngo arakungoza yerekwa ngo akerekwa abantu nti nanje nzambabona ngo ya ngo arerekwa ngo ibyo bamwe batabo reka mbabwire dufite umwuka w'imana ukagarukira kwerekwa gusa shize wako gusa ubwo mvuze ikintu gusa ningo watunga imodoka yaguze miliyoni 10 itava mu rugo ariko ukaza wirata ngo igira retroviseri nza ndebamo nkabona abantu bari inyuma imodoka ya miliyoni 10 igashirira muri retroviseri gusa iyo modoka ubu tarahombye ko niba ari ukwerekwa abantu hanyuma ereka no kukwereka impamvu bakweretse n'utagira icyo bakoraho narwo ni urubanza kimwe mu mpamvu umukristo wakuze atinya impano zikomeye kuko kuzibona ni ukwikwegera ibibazo umuririmbyi yaravuze ngo witeka umucamanza iyo mbonyeho amaraso habe niyo boca hirya bakavuga ngo ni ikirara hasavuga ati ni ikirara ariko kirimo amaraso yanje batagira ibinyoma ati none se nabuze uko ndeka amaraso yanje gicawe n'igica nyine uko mwamuvuze azabesha ariko politike ye kwarabesha ariho amaraso yaje ntazi aririmba nk'abandi bangana nawe agira ukundi ateye kudashoboka Yesu akavuga tuko muhe mumbwira ndakuzi ariko se mpebe amaraso yaje ari mu maraso yaje uwo nguwo rero si umubandi nk'abarya babandi bo hanze ni umubandi amaraso yaje yogeje ndashima maraso ya Yesu ndashima maraso ya Yesu ndashima ni kubwanje yamenetse
ndayashima maraso ya Yesu ndayashima maraso ya Yesu ndayashima ayo maraso ni kubwacu yamenetse nimutambuka abantu batarenga 10 turirimba iyo ndirimbo dusoza dusenga ndayashima Yesu komeza ndayashima maraso ya Yesu ndayashima ayo maraso nikugacho yamenetse ndayashima ndayashima maraso maraso ya Yesu ayashiyo Shima yo marasa duhagaze turaguhimbaje kuko uri umwami wacu turaguhimbaje ko wadukuye Yeriko abandi ukadukura Betfage ukatwinjiza muri Yerusalemu ndagushima kuri uyu mwanya ndagushima kuri aba basore abahungu n'abakobwa baguhimbaza ndagushima ko waduhaye amaraso yawe Yesu ayatumye duhinduka abana bawe ndagushima kukutwumva ndagushima kudufite ndagushima ko tugufitiye icyizere ndagushima kuri kumwe nawe ndakwereka uruziruko ndakwereka abahungu bacu n'abakobwa ngo bakurire mu birenge byawe bakurire mu bwiza bwawe bakure bakumenya bagwize ubwenge bwo kukumenya imbaraga ya Yesu Kristo iba muri bo kugira ngo izatuzure kuri wa munsi ndaguhimbaje ko kuri kumwe natwe ibibazo umwe wese afite uri igisubizo kuri twese kubibazo bitandukanye ubumwe ariko kabi igisubizo kuri twese ni mu izina rya Yesu umwami turakomye amena haleluya amen reka twongere ijambo ry'Imana amashyi menshi cyane ndagira ngo nkuko yavuze ko agiye kugenda mu kanya ndagira ngo twegere bino biseke dutanga ituro givuga butumwa twese wariteguye hariya hari na momo dutanga ituro givuga butumwa ni turangiza dukomeze gahunda
Hallelujah!